Aiwe Begu Muranga Zuburangazi Kuchimuranga ye bavandimwe Ikimana itabakoreye niki Nabaye amaso mukita kwiherezo Marayika w'Iteka amfata ukuboko arangije arambwira ngo Satani yazanye imyambaro igera kuri itatu kugira ngo ayobye ubwoko bw'Imana. Ndamubaza ngo iyo myambaro ni iyihe? Anyera amfata anjyana ukuboko anjyana ahantu nabonaga hari abakobwa bageraga kuri batatu, mbona bambaye amajipo agera kuri atatu. Ijipo ya mbere wari uyambaye yageraga mu mavi, iya kabiri nabonaga igera ku birenge, iya gatatu nabonaga iyo jipo iri hejuru y'amavi. Ndamubaza ngo aya majipo ashatse kuvuga icyo asobanuye iki? Arangije arambwira ngo ijipo ya mbere yitwa mfatira hepfo hejuru ndirwariza, Imana idufashe. Ijipo ya kabiri yitwaga umurokore wenda kubivamo. Ijipo ya gatatu yitwaga nunde mushime umbaze. Nakubwira nshize amanga nushaka unyange, ibya mbere warabipinze ariko reka nkubwire ibya nyuma. Nakubwira nshize amanga nushaka umpinge, nakubwira nshize amanga nushaka unyange, ibya mbere warabipinze ariko reka nkubwire ibya nyuma. Dore wanze kwihana ubusinzi ngo udacibwa mu muryango, komeza winywera ariko nigitoya. Ubwo mu kubona ayo majipo n'abari bayambaye, imbere yanjye haje taburo yanditseho ijambo ryitwa ikosora rya mbere. Ndamubaza ngo ikosora rya mbere rishatse kuvuga iki? Risobanuye iki? Arambwira ngo itegereze icyo risobanuye. Ngiye kubona mbona ba bakobwa bamanukiye icyarimwe bagiye ku nzara z'amaguru, mbona barazisize, numva ijwi rimbwira ngo ikosora rya mbere riratangiye. Ngiye kubona mbona bagiye ku nzara z'amazi intoki, mbona barazisize, abandi barazisongoye. Ngiye kubona mbona bagiye ku musatsi wabo wari umwimerere, mbona bawindiye nk'uw'abazungu, mbona abandi bashyizeho za meshi. Ngiye kubona mbona bagiye ku mazuru, mbona barayatobaguye. Ngiye kubona mbona bagiye ku matwi, mbona barayatobaguye bashyiraho erena. Ngiye kubona mbona bagiye ku mikondo, mbona barayitobaguye. Ngiye kubona mbona bagiye ku rurimi, mbona bararutobaguye. Ngiye kubona mbona abari abirabura binjiye mu ikoranabuhanga bihinduye nk'abazungu, bibwira mu mitima yabo bati Imana turagukosoye. Umva di, wakosoye Imana kabisa. Imbere yanjye haje ijambo rya kabiri ryanditse ngo ikosora rya kabiri. Ndamubaza ngo irikosora rya kabiri rishatse kuvuga iki? Risobanuye iki? Imana irangije irambwira ngo genda umbwire abanyarwanda, umbwire abanyamahanga, umbwire abari mu Rwanda, umbwire abari hanze y'u Rwanda, umbwire abari muri Kenya, umbwire abari mu Burundi, umbwire abari muri Uganda, umbwire abari muri Congo, umbwire abari muri Amerika, ubwira abari muri Canada, ubwira abari muri Afurika y'Epfo, ubwira abantu bose aho baherereye, abumva Ikinyarwanda n'abatumva Ikinyarwanda, ubambwire ngo nibisubireho bihane, nimba batisubireho ngo bihane. Imana yarambwiye ngo izanwe no gukosora abantu bayikosoye. Shele fo detaya sinimola shalawinimo nane taya sika shala ba la gandiansa. Ndagira ngo nkubwire mama, tekereza uko wavutse umeze, warangije, tekereza uko wari uriho mu minsi yahise, ukuntu wari umeze, bitewe na story y'ubuzima. Imana ikuzamuye, Imana iguhaye ibyo kurya, Imana iguhaye amafaranga, kunyurwa n'uko Imana yakuremye. Urangije urabisuzugura, urangije uravuga ngo nshingiye ku mafaranga mfite ntabwo ndiho kwambara ibijipo bigera ku birenge, nshingiye ku bukire mfite ntabwo ndiho gukomeza ameze
imeze gutya urangije urayikosora. Reka nkubwire urwishingikirizo ufite Imana igiye kurukuraho. Ntatuzaba Yesu turi kumwe, kuko azi neza gushobora byose. Nubwo naca mu bikomeye, ndabizi neza ko wanesheje. Ndabasuhuje mwese abakurikiye Abayo TV YouTube channel. Uyu munsi rero hari message Imana yamuhaye kugira ngo atuzanire. Ngiye nta nubwo ndaza kwivuga ibintu byinshi, ahubwo ngiye kumwakira ubundi mu mwanya abibwire, narangiza rwose ahita nabagezaho message Imana yamushyize ku mutima. Ntago ari ngombwa ko tuza kwirwa tuvuga ibintu byinshi uyu munsi. Karibu umukozi w'Imana. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Murakoze kongera kutugirira icyizere mukadutumira kugira ngo tuganirize ubwoko bw'Imana, ijambo ry'Imana, kandi tubagezeho ubutumwa bwiza nk'uko Uwiteka aba yadutumye kubugeza ku bwoko bw'Imana, kubari mu Rwanda, kubari hanze y'u Rwanda, aho abantu baherereye hirya no hino ku mpande nye uko zigize isi. Message twese ibitureba, ntabwo ureba wumva ikinyarwanda gusa, ntabwo ureba wumva icyongereza gusa cyangwa igifaransa cyangwa igiswahili, burareba umuntu wese uturiye isi, uri ku isi hirya no hino. Imana ishimwe, kandi Imana yacu iduhane umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Munyemere rero mbere yo kubagezaho message cyangwa se ubutumwa Imana yamaye kubagezaho, tubanze dusenge Imana, noneho dukomeze n'izindi gahunda. Murakoze. Mwami Yesu, Imana ikomeye, Imana ikiranuka, Imana iri hejuru y'amajuru, Imana yabayeho byose bitarabaho, Imana yanditse inyanja, Imana yategetse ibiguruka biguruka nta moteri bifite, Imana yo kwizerwa no kwiringirwa. Uyu mwanya turagushimiye Kristo, tugushimiye kuko uri umunyembaraga kandi ukaba uri umunyembabazi. Nyemerera kuko waduhamagariye kugukorera, ukaduhamagara kukwamamaza, ukaduhamagarira kwamamaza ubutumwa bwiza Kristo. Nyemerera nyagora kungo uyu mwanya ngiye kugeramo gutangira gutanga ubutumwa bwiza, ntabarenge habe wowe, sinivugishe mvugishwe nawe, sinikoreshe nkoreshwe nawe. Nsengeye uyu mwanya Uwiteka nyagora kungoma kugira ngo tuyoborwe nawe kandi dukoreshwe nawe. Amina, haleluya. Kuko Uwiteka nyiringabo gitare gikomeye, iyo uvuze birabitegetse birakomera. Reka ubwami bw'Imana buze Kristo, kandi icyo ushaka abari cyo gikorwa mu isi kuko gikorwa mu ijuru. Tubisabye twizeye izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Imana ishimwe, kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Message Imana imaye kukugezaho uyu mwanya nanone ikubiye mu iyerekwa. Uwiteka yamayerekwa kugira ngo ndikugezeho uyu mwanya. Ariko nimunyemerere tubanze turirimbe igihangano cy'umwuka, nitumara kukiririmba utegera amatwi iyerekwa. Imana idufashe. Ayiwe mbega uburangazi, uburangazi, kuki murangaye bavandimwe? Ikimana itabakoreye niki? Mwabaye maso mukita ku iherezo. Ayiwe mbega uburangazi, uburangazi, kuki murangaye bavandimwe? Ikimana itabakoreye niki? Mwabaye maso mukita ku iherezo. Nakubwira shiza manga, nakubwira shiza manga, nusha kunyange ibya mbere warabipinza, ariko reka nkubwire ibya nyuma. Nakubwira shiza manga, nusha kumpinga, nakubwira shiza manga, nusha kunyange ibya mbere warabipinza, ariko reka nkubwire ibya nyuma. Dore wanze kwihana ubusinzi ngo udacibwa mu muryango, komeza winywera ariko igihe nigitoya. Ndakubwira shiza amanga, nusha kumpinge, ndakubwira shiza amanga, nusha kunyange ibya mbere warabipinza, ariko reka nkubwire ibya nyuma.
dore wanze kwihana ubusinzi kudacibwa mu muryango komeza winywera ariko igiye nigitoya ayiwe mbega uburangazi uburangazi kuki murangaye bavandimwe ikimana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwiherezo ayiwe mbega uburangazi uburangazi kuki murangaye bavandimwe ikimana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwiherezo Ndakubwira ndakubwira nshize amanga nusha kumpinge ndakubwira nshize amanga nusha kunyange ibya mbere warabipinze ariko reka nkubwire ibya nyuma yo ndore wanze kwihana ubusambanyi urushaho gukabye ingeso igihe nigito bakakureba bakakuyoberwa ndakubwira nshize amanga nusha kumpinge ndakubwira nshize amanga nusha kunyange ibya mbere warabipinze ariko reka nkubwire ibya nyuma dore wanze kwihana ubusambanyi urushaho gukabye ingeso igihe nigito bakakureba bakakuyoberwa yiwe mbega uburangazi uburangazi kuki murangaye bavandimwe ikimana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwiherezo ayiwe mbega uburangazi uburangazi kuki murangaye bavandimwe ikimana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwiherezo ayiwe mbega uburangazi uburangazi kuki murangaye bavandimwe ikimana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwiherezo ibyo waduhaye turabivuze dukarabiye imbere yabo batazavuga ngo ntibumvise turakarabye Imana idufashe kandi Imana itugirire neza Uyu muririmbyi aravuze ngo ayiwe mbega uburangazi uburangazi Kubera iki murangaye bavandimwe Dore waze kwihana ubusambanyi urushaho gukabya ingeso Igihe nigito bakakureba bakakuyoberwa Ndagira ngo nkubwire ngo igihe tugezemo Nigiye cyo kwezwa nigiye cyo kwihana Uyu muririmbyi yaravuze ngo waze kwihana ubusinzi ngo udacibwa mu muryango komeza winywera ariko igihe nigitoya Imana idufashe kuki murangaye bavandimwe kuki murangaye banyarwanda kuki murangaye abanyamahanga bari hirya no hino kuki murangaye niki Imana itagukoreye wa mukobwa we Niki Imana itagukoreye wa mugabo we. Niki Imana itagukoreye wa musore we. Niki Imana itagukoreye wa mubyeyi we. Niki Imana itagukoreye. Kuki murangaye bavandimwe. Mwagerageje mukare kuburangare. Ibyo urangariye murabizi. Ibyo ugendera murabizi. Uko witwara imbere y'Imana urabizi. Ariko ndagushishikariza kwezwa. Ndagushishikariza kuva mu burangare Imana idufashe kandi Imana itugire neza Yerekwa marayika w'iteka yafashe ukuboko Arambwira ngo haguruka ngutume ku banyarwanda no ku banyetorero no ku bantu baturisi hirya no hino Ndamubaza ngo urashaka kunduma iki ku banyarwanda no ku banyetorero no ku bantu baturisi hirya no hino
Maraika witeka afata ukuboko arangije arambwira ngo Satani yazanye imyambaro igera kuri itatu kugira ngo ayobye ubwoko bw'Imana. Ndamubaza ngo iyo myambaro ni iyihe? Anyera afata anjyana ukuboko anjyana ahantu nabonaga hari abakobwa bageraga kuri batatu, mbona bambaye amajipo agera kuri atatu. Ijipo ya mbere wari uyambaye yageraga mu mavi, iya kabiri nabonaga igera ku birenge, iya gatatu nabonaga iyo jipo iri hejuru y'amavi. Ndamubaza ngo aya majipo ashatse kuvuga icyo asobanuye iki? Arangije arambwira ngo ijipo ya mbere yitwa mfatira hepfo hejuru ndirwariza, Imana idufashe. Ijipo ya kabiri yitwaga umurokore wenda kubivamo. Ijipo ya gatatu yitwaga nunde mushime umbaze. Ayo majipo murayumvishe, yarambwiye ngo ijipo ya mbere yitwa mfatira hepfo hejuru ndirwariza, ijipo ya kabiri yitwaga umurokore wenda kubivamo, ijipo ya gatatu yitwaga nunde mushime umbaze. Ubwo mu kubona ayo majipo n'abari bayambaye, imbere yanjye haje taburo yanditseho ijambo ryitwa ikosora rya mbere. Ndamubaza ngo ikosora rya mbere rishatse kuvuga iki? Risobanuye iki? Arambwira ngo itegereze icyo risobanuye. Ngiye kubona mbona b'abakobwa bamanukiye icyarimwe bagiye ku nzara z'amaguru, mbona barazisize, numva ijwi rimbwira ngo ikosora rya mbere riratangiye. Ngiye kubona mbona bagiye ku nzara z'amazi ndoki, mbona barazisize abandi barazisongoye. Ngiye kubona mbona bagiye ku musatsi wabo wari umwimerere, mbona bawindiye nk'abazungu, mbona abandi bashyizeho za meshi. Ngiye kubona mbona bagiye ku mazuru, mbona barayatobaguye. Ngiye kubona mbona bagiye ku matwi, mbona barayatobaguye bashyiraho erena. Ngiye kubona mbona bagiye ku mikondo, mbona barayitobaguye. Ngiye kubona mbona bagiye ku rurimi, mbona bararutobaguye. Ngiye kubona mbona abari abirabura binjiye mu ikoranabuhanga bihinduye nk'abazungu, bibwira mu mitima yabo bati Imana turagukosoye. Umva di, wakosoye Imana kabisa. Bibwira mu mitima yabo bati Imana turagukosoye, bumva nyine barayikosoye, bumva barayemeje. Ngiye kubona mbona abarokore b'abapandekote, mbona bisize amavuta ayo bitaga mbita mukorogo, mbona bihinduye nk'abazungu, mbona abandi bisize amavuta barangije, mbona imisatsi yabo irashashagiranye. Ngiye kubona mbona abarokore b'abapandekote b'abagiyetorero, mbona bisize inzara zabo, nabo bibwira mu mitima bati Imana turagukosoye. Arararara, warayikosoye koko? Warayikosoye koko? Tekereza, reba uko wasaga, urebe nuko usa ubu, urebe uko wari umeze, urebe nimba ari kumeza ubu, urebe uko Imana yakuremye, uko wavutse umeze nimba ari kukiba, uko wavutse ukuze nimba ari kukiri. Bibwira mu mitima yabo bati Imana turagukosoye. Imbere yanjye haje ijambo rya kabiri ryanditse ngo ikosora rya kabiri. Ndamubaza ngo irikosora rya kabiri rishatse kuvuga iki? Risobanuye iki? Imana irangije irambwira ngo genda umbwire Abanyarwanda, umbwire Abanyamahanga, umbwire abari mu Rwanda, umbwire abari hanze y'u Rwanda, umbwire abari muri Kenya, umbwire abari mu Burundi, umbwire abari muri Uganda, umbwira abari muri Congo, umbwira abari muri Amerika, umbwira abari muri Canada, umbwira abari muri Afurika y'Epfo, umbwira abantu bose aho baherereye, abumva Ikinyarwanda n'abatumva Ikinyarwanda, ubambwire ngo nibisubireho bihane, nimba batisubireho ngo bihane. Imana yarambwiye ngo izanwe no gukosora abantu bayikosoye. Shele for the tire sinimola Shala wini mo nane taya sika shala ba la gandiansa.
wo nkubwire mama tekereza uko avutse umeze warangije tekereza uko ariho mu minsi yahise ukuntu wari umeze bitewe na story y'ubuzima Imana ikuzamuye Imana iguha ibyo kurya Imana iguha amafaranga kunyurwa nuko Imana yakuremye urangije urabisuzugura urangije uravuga ngo shingiye ku mafaranga mfite ntabwo ndo kwambara ibijipo bigera ku birenge shingiye ku bukire mfite ntabwo nduwo gukomeza meze gutya urangije urayikosora reka nkubwire urwishingikirizo ufite Imana igiye kurukuraho icyaguteye ubwo bwibone Imana igiye kugikuraho icya irangije irambwira ngo nzababwire ngo nimwisubireho mwihane wa mukobwa we wakosoye Imana urabizi hari nabagabo bakosoye Imana hari nabagabo basigaye bambara uko bishakiye bakambara imyenda ibagundiriye kugira ngo bagaragare ko abanyembaraga kugira ngo bagaragare ko babyibushe reka nkubwire urwo rwishingikirizo rw'akazi katumye ukosora Imana urwo rwishingikirizo rw'ubutunzi bwatumye ukosora Imana urwo rwishingikirizo rw'ubucuruzi rwatumye ukosora Imana urwo rwishingikirizo rw'amafaranga rwatumye ukosora Imana ndagira ngo nkubwire ngo nimba utiyanye Imana ije kurukuraho Imana ije gukuraho urwo rwishingikirizo Imana irangije irambwira ngo nimba mutisubiyeho Imana ije kubakosora reka nkubwire nimba arakosoye amaguru Imana ije kubakosora nimba kuzikosora nimba arakosoye amaso Imana ije kubakosora nimba arakosoye umusatsi Imana ije kukosora Imana nimba arakosoye umubiri wose Imana ije kukosora reka nkubaze warayikosoye uhawe amahirwe yo kwiyeza ugasaba Imana imbabazi nimba utejejwe Imana iraje kwikosorere iguhe igisubizo kijyanye nuko wifuje Imana irangije irambwira ngo buri wese uzabwira ubutumwa zamusengera isengesho ryo kwezwa zamusengera isengesho ryo gusaba Imana imbabazi birashoboka ko utampamagara ariko reka nkubwire ukimara kumva ubutumwa urasabwa gucira bugufi Imana nimba utacire bugufi Imana izanywe no kugukosora kuko warayisuzuguye bikabije waribonye bikabije wabonye utanyuzwe nuko Imana yakuremye urangije wigira uko ishakiye Imana irangije ijambo riri mu Baroma 2:7 ijambo ravuze ngo abashaka ubwiza n'icyubaro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora Imana izabitura ubugingo buhoraho Ndagira ngo nkubwire ngo nimba ushaka ubwiza nimba ushaka icyubahiro nimba ushaka umubiri mwiza nimba ushaka kuba umunyacyubahiro jambo ryavuze ngo ubishakishe gukora ibyiza udacogora Imana izakwitura ubugingo buhoraho Imana idufashe ibyashuwe 3:15 ibyashuwe 13:15 ni jambo rivuze ngo nzimirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire iyaba wari ukonje cyangwa warubize nuko rero kuko uri akazi uyazi udakonje ntubire ngiye kukuruka kuko uvuga uti ni umukire ndatunze ndatunganiwe ntacyo nkennye utazi yuko uri umutindo wo kubabarirwa uri umukene uri impumyi ndetse wambaye ubusa dore ndakugira inama ungure izahabu yatunganyirijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwa zitagaragara kandi ngo uho n'umuto gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke abo nkunda bose ndabacyaha nk'abaha n'ibihano nuko rero gira umwete wihane ndore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu n'imvijwi ryanjye agakingura urugi nzinjiriwe dusangire unesha nzamakicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami kuko nanjye nanesheje nicarana na data ku ntebe ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero reka nkubwire Imana izi imirimo yawe izi kudakonje izi kutabizi biragusaba guhitamo gukonja cyangwa guhitamo kubira nuko rero kuko uri akazi uyazi udakonje ntubire ntaho Imana iri kukubona Imana igiye kukuruka reka nkubwire ngo Imana nishaka kukuruka ahubwo Imana irashaka ko uhindukira
ukezwa ugashuha kugira ngo Imana itakuruka biragusaba gucira bugufi uwiteka imigendere yawe ingeso zawe imikorere yawe uko ayikosoye ukarambura ibiganza ukabwira Imana ngo Mana ndatsinzwe Imana nayo yiteguye kukugirira imbabazi murakoze cyane message ubutumwa Imana arimaye kubagezaho nubwo ngubwo Imana iduhana umugisha kandi duhaza ibyiza muri byose mureke dusenge Imana mu izina rya Yesu Kristo murakoze Mwami amina shala bala kangyans neneta yasenemo shele fo de sanse shala bala kangyans shele fo de taya sinemo halawi nimola haleluya haleluya uiteka nyagora ku ngoma imana ikomeye imana ikiranuka imana iri hejuru y'amajuru imana yabayeho byose bitarabaho imana yanitse kirendende zinyanja imana yategetse ibiguruka biguruka n'amateri bifite imana yo kwizerwa no kwiringirwa imana y'ubutware uiteka nyagora ku ngoma senge abanyarwanda bagiye kumva ubutumwa senge abari hanze y'urwanda bagiye kumva ubutumwa senge komeye n'aboroheje bagiye kumva ubutumwa nyemera nyagora ku ngoma ubutumwa buhindura imbaga nyinshi ubutumwa buhindura abantu benshi wereze benshi kwisubiraho abagukosoye bace bugufi abagukosoye bihane abagukosoye bezwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ubabarira ubwoko bwawe ubabarira abana bawe ubabarira intore zawe ubabarira itorero ryawe mu mbaraga z'amasengesho ndasenze kugira ngo witeka werekane ukuboko kwawe no komera kwawe ineza n'urukundo by'Uwiteka birabagiranire kuri bo ubashe guhindura abantu benshi kandi bahindure kuri wowe urakoze nyagora ku ngoma kumvise gusenga no kwinginga karuke kuganza no gutegeka tubisabye twizeye izina rya Kristo Yesu mwami umukiza n'umucunguzi wacu amen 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 amina amina haleluya murakoze cyane Imana ibahe umugisha kandi bagire neza nitugire umugisha uwiteka kongera kuba dutumaho tuzagaruka tubagezeho message murakoze amahoro murakoze cyane kuba kwifuza kutwafasha gusaba Imana imbabazi bakaturira uwiteka bari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda mwaduhamagara kuri nimero 0785517 0785517 iyo ngiyo naniyo iri kuri WhatsApp murakoze mugire amahoro turabakunda cyane niyo mpamvu twagarutse uyu munsi murakoze murakoze cyane uwiteka bahire muri byose ntekereza ko abwirwa benshi akumva bene yo byanze bikunze hari ibyo kuyemo hari byo nanjye nakuyemo navuga rero ngo uwiteka adushoboze kumwumvira kandi uwiteka atuyoborere intambwe z'ibirenge byacu icyo nifuza nuko buri wese bageze kuri icano ya Abayo TV YouTube channel yazagira iherezo ryiza ry'abakiranutsi ubwo tuzaba twivuga imyate imyanya myiza tuyimye turimo dusingiza dusabanira mwishuru kwa mahoro ahoraho nifuza ko twazabana muri icyo gitaramo cyabera nimba turakora subscribe kandi gukanyekeza kugira ngo ubikore unakoreshe ya usangize inshuti zawe byinshi bitambuka kuri icano yitwa Abayo TV YouTube channel twakira abakozi b'Imana batandukanye abahanuzi abavuga butumwa abahanzi ndetse n'abantu bafite ubuhamya badusangiza bwadufasha mu rugendo rujya mu ijuru murakoze rero Imana ibahire muri byose abisi nesa kuwanesheje natuzaba Yesu turi kumwe kukoze neza kushobora byose nubwo naca mubikomeye ndabizi neza kuwanesheje